tuvuge kutya niyo Bosco naga ibintu yarakwiriye kubikora niba n'ikibazo gihari bafitanye bakicaye bakagicemura ariko se nibaza n'ikibazo gihari ya pressure irimbye iranzira mushutse se kuki ni namwe mwiririmbira ibintu apia pressure ibi byanu neza buretsega ehe rero ikigare nacyo si ngo bikanyobora naraje ndakamarayika aka akamarayika akamarayika kaze kufungura umoje baruroringa hari abagiza ku ruroringa asaba cyo ngo ibyo bihagazeho ndabihagazeho ni basanga atarunwa bazagenda babupima ni basanga atarunwa bazamfate niyo Bosco yafashwe akajya gupimishwa kuko iyo biyobyabwenge uko nago wajya gupima umuntu icyo byabwenge nago wafunga umuntu ngo nuko uvishe mugenzi wabivuga naho nago bibaho basanga ari byo nibiramuka ko bibayeho niyo Bosco agira iki afungwa afungwa se eh ndavuze nibiramuka bibayeho biramusa bibaye biramusa bibaye basanze atari uwitwa JB Chini Yes, twizere ko mukomeje kugenda mugira icyumweru cyiza cyane aho mugiye muhereye imico byose bigiye bitandukanye by'igihugu amajyepfo majyaro gusoza njye zo neze rekomeze neza cyane ndi kumwe na Chris de Ryan amakuru yanjye njye kongera uryanze na Yes, ni byiza big man ameze neza cyane icyumweru kimeze neza reka dutangire duhe ikaze abadukurikiranye aha ngaha Bwose nibo giye gusenga uko uvuye gusenga kandi ukabimaze kurya ko uri gukurikirana Wine Cares Beauty na JB Rwanda kwizere komeze neza cyane tugiye kuganira ku ngingo nyinshi cyane uyu munsi turaza kuvugisha kurimo cyane turaza kwibanda kuri niyo Bwose turaza kuvuga ibintu bishobora kumvikana nkaho birimo n'ubugome harimo ubugome bitewe n'abantu nyine bamwe bagiye babukorera abandi kubera ko murabizi yuko iyi si n'ubundi ntago ari fair ntago wayibamo utarakorewe ubugome cyangwa utarabukoze yes niba kano kanya umuntu ushobora kunkurikira akahita avuga ngo ngo ravuze ngo warakoze ubugome kuri isere ma nta muntu utarakoze ubugome ikindi hari igihe dushobora kuvuga ibintu bamwe bakavuga bati ngo ni ishyari ngo ni iki ngo arashaka kuzamukira kuri inde no ahubwo ikintu umuntu aba agomba kubanza kumenya ni ukureba kure kureba ibyo abandi batari kubona noneho wabimenya ukabibwira abagukurikiranye ishyari senda rya rimarira iki njye kurihingisha njye ku nane amashyari iki so abantu bakunda kubivuga njye mbibona ishyari kere ku muntu arigira akayagura imodoka arigira akahita yubata arigira akahita buri indege aho nahita ndigira ariko ishyari n'ubundi umuntu ari kugirira cyangwa urigirira umuntu akagucaho n'ubundi nk'uko yarasanzwe agucaho kandi uryo ufite ishyari ntabwo wabasha gutera imbere umuryango ni isomo rya nyuma ry'ubugome cyangwa ryo kwica kuko ishyari buri kanya ubutekereza man yakoze ibingibi bimeze gutya na gutya yageze iki ishyari nta amashyari arimo hano twe ntabwo tujya tugendera kuvuga ngo uyu nguyu ngo ageze aha ngo yogeze aha twe dukora akazi kacu umuntu akora akazi kacu neza so twagiye ndabona reka duhere kuri niyo Bosco turera ku ariko turera kuri JB ndabona nyira hano kuri JB ntuza ya MIA yahise mbere yari yanditseho ko na ntuza ari manager ariko ndabona yarabiri mu vinze koko bya baratandukanye niyo Bosco ariko kuri channel sinzi ndavuga kuri ntuza kuri Instagram kuri Instagram kwa kundi umuntu ashyira hejuru mu bintu muri biography ariko kuri YouTube channel biracyariho so twagiye dutangiye muri uburyo uyu yitwa JB aravuga no magambo reka tuvuge kutya niyo Bosco naga ibintu yarakwiriye kubikora niba n'ikibazo gihari bafitanye bakicaye bakagicemura ariko se nibaza n'ikibazo gihari ya pressure irimbye iranzira mushutse se kuki ni namwe mwiririmbira ibintu apia pressure ibi byanu neza buretsega ehe rero ikigare nacyo si ngo bikanyobora naraje ndakamarayika aka akamarayika akamarayika kaze kufungura umoje baruroringa hari abagiza ku ruroringa asaba cyo ngo ibyo bihagazeho ndabihagazeho ni basanga atarunwa bazagenda babupima ni basanga atarunwa bazamfate
yitwa JB. Yes. JB mu kiganiro nitangazamo kuri ubundi gukotinga n'ibintu byiza cyane ubwo. Oya nibyo. Hano ari guhanira yakoye kuri Sweet na Emmy. Yatangaje yuko uwitwa Niyo Bosco anwa ikitwa ikibaba. No kuvuga ngo yashinje Niyo Bosco kunkura umugi. Kunkura umugi? Abivuga ko yuko nibaramuka bagiye kumupima bagasanga koko atarunwa bazamutware. Ibi ntago wabivuga udafite proof yerekana koko yuko uwo muntu anwe urumogi. Anwe urumogi. Ubikoze udafite proof waburwaye mu mutwe. No guharabika umuntu. Wabugiye gusebya umuntu, wabugiye gusebya umwana cyangwa se mu Rwanda rwejo. Yes. Wa muntu twese twabona niba ari we wandikira indirimbo abastari benshi cyane bano mu Rwanda. Mm. Ni benshi nubu byandikira. Yes. Ubwo bishatse kuvuga ko nta muhanza wo gutanga urumogi. Ikintu kigiye kubaho rero kubera ko nibarasa ntiyandika indirimbo bari kumwera. Yego. Oya ari nijye ariko umuntu akandika ahubwo mu gihe yajya nko muri studio mukaba muri kumwe ko directing ngo zamurijwe aho ngo imanure umuntu kuvuga ngo muri studio baba bari kumwe no kuvuga ngo no muri studio n'urumogi baruhanywera baruhanywera ndibuka super manager yigeze kumukoresha televiziyo aratabaza avuga ndatabaza libu ndatabaza police y'u Rwanda yinjira ngo mu studio y'abahanze barimo kunywera mu rumogi ngo barimo kwica abana b'abanyarwanda harashije gito yinjiye mu muziki so ikintu ro tugiye kuvuga kuri ngiye muribuka neza yuko ndimba tajya gufungwa byaturutse ku kiganiro cyatanzwe kuri YouTube. Yes. Gikozwe na Isimbi TV kigaganiriza uwitwa Fridaus. Fridaus. Icyo kiganiro ribu yarakirebye ihita igishingiraho bajya gufata nde ndimbati. Ndimbati. Ibiyobyabwenge ni bimwe mu bintu biri kugwarwanwa mu gihugu cyane biri kurwanwa kurwanywa hakoreshejwe imbaraga zose. Yes. Ari byo nabyo rero ubwo ikintu dutegereje tujye kumva ko uwitwa Niyo Bosco yafashwe akajya gupimishwa ko kwiyobya ibiyobyabwenge ko ntabwo wajya gupima umuntu ikiyobyabwenge ntabwo wafunga umuntu ngo nukumvishe mugenzi wawe bivuga naho ntabwo bibaho basanga ari byo nibiramuka ko bibayeho Niyo Bosco agira iki afungwa afungwa se ndavuze nibiramuka bibayeho biramutse bibaye biramutse bibaye basanze atari uwitwa JB Chini nawe yagiye guharabika Niyo Bosco. Niyo Bosco kuri social media mu ruhame yamusebeje mu ruhame ahubwo twibaze ngo iki kibazo birakinjiramo cyangwa polisi irakinjiramo igomba kukinjiramo none se si ibintu biri bigaragara ni ibintu byagiye hanze ni ibintu JB yitangarije yaravuze ngo niba mupimisha bagasanga atanywa urumogi nta rumogi ruri mu maraso ye ngiyewe bazanjyana yarabyivugiye kuvuga yuko afite amakuru yuko Niyo Bosco anga urumogi ariko nanone hari ikintu nshaka kuvuga aho ngaho ese Niyo Bosco nimba anga urumogi yaje muri uyu muziki asanzwe anwa urumogi ni ikibazo ntabasha kugusubiza n'abadukurikiranye ntago babasha kukidusubiza kiri ku muntu warusanzwe uzi Niyo Bosco sinzi harya waba nahagana he ndumva ari bugese ni bugese ni Nyanza ni hano herije Nyanza ya Kicukiro hano herije Gikondo hano herije mu gakoki mu gakoki uzamutse haruguru gato simpibuka neza muri karitseza hano gurutse ni Kigali ni Kigali kuri Kigali okay ni Kigali none Kigali bishobora gushoboka ko yarunwaga niba koko ari byo ntatagira umuntu uvuga ngo turi kumushinja no niba koko turi kwibaza aza mu muziki yarasanzwe arunwa yaba yararwigishijwe nande kubera ko yaba yararwigishijwe nande tugiye muri riyandini ya peer pressure ego JB ikintu yashingiyeho avuga ngo ese waje urakambarayika ari kunywa urumogi muri peer pressure yavuze yuko ibi byano ndisha n'ibi biyogunywesha yego kandi naraje ndakamarayika
Ese ninde wamunywesheje nibyo biyoga ubwo ninzoga arazinywa ariko inzoga nta kibazo zitwaye inzoga nta kibazo zitwaye sibyo niba ibyana ngo amurishe so ninde ibyo bintu wabimushoyemo naba pampe biwe tuvuge kari inganzo ariko inganzo ngigana cyangwa se umuhanzi w'umunyabwenge cyangwa uzicyakora aririmba ibyo ari kubona nk'ubu dushobora kuba duhagaze hano tubona mu modoka ari nk'inyuma hari nk'umuhanzi akahitaza akahita hera ku modoka akavuga ati ko aririmba uburyo nzagura imodoka ni nk'urugero urumva ko aririmba ikintu ari kubona ready umuntu aririmba ikintu niba ari mu rukundo ahita aririmba kuko abonye cyose ejo bundi aririmbye umukobwa bakundanaga ngo ari mu rukundo niba King James bamushinja ngo yagiye atandukana n'abakobwa benshi nuko akenshi wumva aririmba indirimbo hari uburyo iseka tugumana waragiye uransiga kuva umunsi ugenda bakavuga atashobora kuba yaragize abantu benshi bamukira muri saga uburyo ngo rwasambana n'abakobwa abatari kubyumva neza ejo bundi igeneye Bosco hari harimo saga arimo kuzamuka kwafata ku mavuta avuga ngo bashatse yuko umukozi ngaza kuvuga yuko nk'urumogi nibyo bye nibyo byari bigiye niyo Bosco nawe akavuga yuko nibanshyira hanze ko nk'urumogi nzabashyira hanze yuko bakora birirwa mu busambanyi namwe mwese nzabashyira hanze ko mwirirwa mu busambanyi kandi ubusambanyi bwari kwangiza iki ingo za benshi bamwe muri bo yari gushyira hanze bafite ingo nyine bafite abagore n'abana byari kwangiriza iyo CV yawe kuko umugore wawe yumvishe ngo big man mfite umugore akongonerwa mu bakobwa kandi akabwirwa nawe twirirwana ntago wawe kumbesera rero hari ikintu yenda nshaka yenda gusobanura yenda muri ino industry umuntu kuzamura akenshi birangira ari ukumanuye ari ugushyize hasi sibyo ingero nyinshi zirahari cyane abanyamakuru bazamuye Jay Polly nibo bamushyize hasi kubera ikosa yari akoze niyo Bosco muri showbiz bajya bavuga urugero ngo nta mwanzi wawe uhoraho kandi nta n'umukunzi wawe uhoraho muri showbiz kuko kano kanya nge nawe dushobora kuba tutumvikana ejo ugasanga ari ikintu nge nawe duhuriye wenda nko kuri tere imwe nuko ibitaramo bitakiba bya bitaramo bya road shows byabiraga mu ntara ugasanga nge nawe duhuriye muri ya modoka tujyanye kwa gatatu umwe twongeye tujyanye kwa kabiri tukagera nka kubwira ngo mpano ubundi turafiki tubabacamo cyangwa ugasanga ya modoka nitumye nge nawe dushwana burundu yego so nimba tuziko management ya niyo Bosco ni Irene ni Irene wamu managingaga Irene ni wamukwiye hasi ariko uko byagaragaye yenda abantu bashobora kubifata nabi niwe wamukinagaje watumye atagera ku iterambere yagagombye kuba ariho hari abantu bavuga ngo nimba ngo yaramushoyemo ngo nubundi ngagomba kuceceka agatuza yari comment nabonye ivuga ngo nonese ngo ubundi aho yakuvanye urahibuka ngo uraka usa nabi ngo uri umuntu usa nabi it's okay koko yamuvanya nabi uribuka uburyo umwana yasaga ariko nanone ikintu kimwe nimba man yaraguze Cristiano imukuye hasi cyane akaza akayikinira abafana bakagira ibyishimo yego man yu yari ifite inshingano zo kumwishyura umushahara we neza kandi yarabikoze sibyo nimba rero nawe ufashe umuntu ukamukura hasi ufite inshingano yo kumwishyura neza ku buryo abaho yishimye ni gute umuntu ashobora kuvuga ngo ndifuza gusubira hamwe navuye ntaraza mu muziki mu cyaro iwacu ubwo nari mbayeho nabi yego niho numva nshaka gusubira manari mbayemo nibwo bwiza oriye twebwe icyo tubona turabona yuko abayeho neza turabona yuko ari umustari turabona yuko abyibushye yaravuze ngo inyungu nakuyemo ngo nuko bambyibushye nuko yarabyibushye niyo nyungu yakuyemo naho mu mufuka nta kintu ariho kandi niyo Bosco ikintu nshobora kumwumvaho ese nimba yenda afite